Ku munsi w'ejo twarebye umukino w'ishiraniro hagati ya Rayon Sport ndetse na APR, umukino wari uryoheye ijisho, umukino wari witabiriwe n'abantu benshi benshi cyane, stade bayipfutse, umukino wari umeze neza mu mpande zose z'igihugu. Turavuga tuti reka tukubangire noneho 11 bavanze, aba APR ndetse n'aba Rayon Sport twabavanze, reka tubapange, nawe uratubwira. Icyitonderwa, uru rutonde ntabwo rugamije ihangana, uru rutonde ni urwo nikoreye ngewe ku giti cyanjye nk'umuntu warebye match. Nawe warebye match, niba hari ahantu twaba tunyuranyije wumva washyiramo ibitekerezo byawe, hari uwo nashyizemo adakwiye kuba akirimo, wajya muri comment ukatubwira uti uyu muntu wibeshye, hari gukina uyu nguyu. Reka duhere muri attaque, ubundi tuzamuke tugere no, reka duhere mu izamu tuzamuka tujya muri attaque. Sorry, mumbabarire gato. Mu izamu twashyizemo Khadime Ndiaye. Khadime Ndiaye nk'umuzamu wakoze iriya save ya Mamadou Sy, rwose ni umuzamu ubona ko nyine arabikwiye kuba ari muri iriya zamu bose, niwe muzamu witwaye neza. Kuri kabiri harakina Byiringiro Gilbert, kuri gatatu hakine Hakim, kane na gatanu harakina Aimable ndetse na Aliou Souane. Kuri gatandatu twashyizeho Tadeo Ruwanga Engineer, dufata Lamine Ba ndetse na Muhire Kevin tubashyira muri médiane, twahije dufata Iraguha Haji ace ku ruhande rumwe, urundi ruhande ruceho Basane, noneho twatakirwe na Fall Ngagne. Umutoza w'iyo kipe akaba ni Robertinho Goncalves do Carmo. Niba ubona hari ahantu twabaye twatandukanyije nawe, wajya muri comment ukatubwira ati ahangaha waribeshye. Gusa aba nibo bakinnyi mbona bitwaye neza kurenza abandi kuri uyu mukino. Kapiteni w'ikipe ni Muhire Kevin, nari nibagiwe kubabwira kapiteni w'iyi kipe. Nanjye nabyibajijeho impamvu nasanze kuri attaque harimo harakina uruhande rumwe rucaho Iraguha Haji, urundi rucaho Basane, ku icyenda twatakisha Fall Ngagne, nsanga bose ni aba Rayon Sport. Maze kubona bose ari aba Rayon Sport, ndavuga nti wenda Iraguha Haji yavamo, Mugisha Gilbert akajya kuri ruriya ruhande rwe, akaba ariho tumuhengeka. Niko nari kubigenza, ariko nanze kwirirwa mpengeka, ndavuga ati nze mushyire mu ruhande yakinnyemo, kuko n'ubundi Mugisha Gilbert Basane yaramurushije kwataka cyane. Umuntu ugeze kuri uyu munota akireba ino video, uri uw'agaciro cyane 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 kandi urakoze. Dukorere kuri subscribe kandi no kuri like, twikomereze. Kandi guys, tujye tugira umutima ufashanya. Uyu munsi ni njye, ejo ni wowe. Twagiye tubikorane umutima ukunda.